Na bya biyoga bishe ibyuma, mwabyumvise? Nagira ngo mbahe amakuru: bya biyoga muzasanga twarabiciye, mwabyumvise? Muzasanga bitagihari. Ubu turi muri operation yo guca ibyuma burundu mu Rwanda. Ubu tugiye kubashyira kuri ya tere nababwiye, aho wa wundi 1%, 1% ashaka ibyuma, abandi 99 batabishakaga. Uwabishaka yashakaga kwidunda akabibura kuko ntabihari. Ubwo wazakizwa nuko ibyuma bidahari, ntazakizwa nuko yafashe icyemezo cyo kuba imbaraga. Oya, uwazakizwa nuko, ni ukuvuga ngo kubigisha kugira ngo muri imbaraga z'igihugu twasanze bidahagije, dukura mu nzira bya bindi. Igihe cyonyine waba imbaraga z'igihugu kandi zubaka ni uko utasubira mu byatumye uza hano, nibwo bwonyine, kuko ibyo wakoraga byose ntabwo wari imbaraga z'igihugu, ntabwo wubakaga igihugu, kuko hano uriho urarya amafaranga y'igihugu. Aho wari uri, wari urasenya ibyubatswe n'igihugu n'Abanyarwanda, kuko wariho urashikuza, wariho uramena inzugi, wariho uriyayura ubwonko. Ntabwo waba wiyayuye ibyo ubwonko ngo kandi wubake igihugu, kandi ubwonko bwayobye. Ntibabyita ibiyobya? Ubwo se waba wayobye ubwenge, ugakoresha ubuhe bwenge ngo wubake igihugu, ko buba bwayobye? Ngo turi imbaraga z'igihugu kandi zubaka, sibyo? Uwayobye ubwenge ntabwo aba akiri imbaraga z'igihugu, kuko aba nta ntege afite. Iyo wanyoye ibyo biyobyabwenge uba wabisinze. Na bya biyoga bise ibyuma, mwabyumvise? Nagira ngo mbahe amakuru: bya biyoga muzasanga twarabiciye, mwabyumvise? Muzasanga bitagihari. Ubu turi muri operation yo guca ibyuma burundu mu Rwanda. Ubu tugiye kubashyira kuri ya tere nababwiye, aho wa wundi 1%, 1% ashaka ibyuma, abandi 99 batabishakaga. Uwabishaka yashakaga kwidunda akabibura kuko ntabihari. Ubwo wazakizwa nuko ibyuma bidahari, ntazakizwa nuko yafashe icyemezo cyo kuba imbaraga. Oya, uwazakizwa nuko, ni ukuvuga ngo kubigisha kugira ngo muri imbaraga z'igihugu twasanze bidahagije, dukura mu nzira bya bindi bibayobya ubwenge, murabyumva? Ariko uwashatse kugira nabi cyangwa kwigirira nabi, hari igihe bikugora kumutangira. Umuntu akarara ijoro ajya gushaka ibintu bizamwica, akamena ijoro akambuka aciye muri panya akajya hakurya aho batari muri operasiyo nk'izacu. Ubwo rero nagira ngo mbabwire ngo nubwo twabiciye ibyuma, nubwo muri imbaraga z'igihugu, wa wundi utazashaka kuba imbaraga z'igihugu, aho kubikura azahangayika ajyeyo abikureyo. Nta mugani w'Ikinyarwanda mujya mwumva abantu bavuga ngo aho uri bugwe urara ugezeyo? Ahantu uri bugwe, niba uri bugwe Nyamasheke wibereye aha, urarwara ijambo yo kujya Nyamasheke mpaka ugweyo. Aho uri bugwe urara kugira ngo ugweyo, ntabwo ugerayo kugira ngo ukire, ugerayo kugira ngo ugweyo. Aho muzagwa. Muzarara mugezeyo, kuko muzaba mutakiri imbaraga z'igihugu. Kandi sibyo? Nk'uko rero nababwiye kuri ba bantu b'ubuhinzi, bamwe muri bo bazarenga wa mutaru, cya kiraro cya mbere, tugafatanya n'izindi mbaraga tukabafata, n'abandi bari muri biriya byose batwerekaga, abadoda, abakora ubwubatsi, nimubyitwaramo neza, turaganira na nyakubahwa minisitiri n'ubuyobozi bwanyu n'abandi, tuvuge duti: "Ni gute tubasunika nibura rimwe?" Ariko turasunika usunikika, murabyumva? Turasunika ugira ute? Iyo usunika umuntu ashyira imbaraga zo kutemera gusunika, hari undi ugufasha kumusunika, ubanziriza kuri uriya ukugora. Uragerageza, tuzagerageza, ariko hari igihe ushaka kugwa hahandi navuze, aca inzira ya panya, akagerayo akagwayo. Mwabyumvise? So ndagira ngo ndangize mbizeza nk'umwe mu bafatanyabikorwa b'iki kigo ko abazashyiramo imbaraga dufatanije zo kwisunika tugana imbere, turi kumwe, turi abazashyiramo imbaraga nyinshi n'umugaga wo kugaruka inyuma, tuzasunika cyane. Abazashobora guca panya bazarara bagezeyo, kuko bazaba bashyize imbaraga zo kujya hahandi bari bwidunde, sibyo? So nagira ngo rero mbahe icyo cyizere, ni uko abenshi muri mwe tuzakomezanya, abake muri mwe batazashaka ko dukomezanya bazidunda. Iryo jambo nakomeje kurivuga, nibo bazi, ntabwo ari igihe uzaba urumva icyo duhuriyeho n'idunda. Nibo bazi, ntabwo ari igihe uzaba kadunda agenda, ariko ntahanye, sibyo? So nagira ngo mbashimire, mbabwire ngo murakaza neza muri sosiyete aho mwari mwavuye, musubire mu miryango, mu kazi, kuba imbaraga. Ya ndirimbo irangira ite? Tuzarwubaka kandi urugendo ntirurangiye se? Sibyo? Mwaragororotse muri mwaragororotse mujya ku murongo, mwabaye imbaraga z'igihugu kandi zizacyubaka, kandi muziteza imbere, sibyo? Mu mezi 3 ndabakurikirana ku buryo abagororotse bagiye ku murongo nzagendana nabo. Mwabyumvise ibyo umuhungu yababwiye? N'ubu mwabonaga muhamagaraga kugira ngo mubaze aho ageze, nongere musunike gake. Buriya nibyo yamubwiraga uriya mudamu uhagaze akababwira ati: "Nabaga muri koridoro, ndicara nkora uburaya." Urumva yabaje aricara arabukora pe, niko yavuze ati: "N'agahisi n'akagenzi n'umuhisi ni mugenzi ni akumva yambonera igihe ashakiye uko ashaka." Ati: "Ubu se yantinyuka?" Mwabyumvise? Ntimwabonye muhamagara se? Ntabwo buriya nababwiraga ngo tuzabonane cyangwa uzabonane n'abantu banjye tugusunike gake. Mwabyumvise? Buriya nta cyuma gishira tutaramusunika gake, kugira ngo ubuhamya bw'ubutaha buzabe bushikamye nk'uko ubw'ubu bushikamye, nta gusubira inyuma. Bariya ntibashobora gusubira inyuma. Hari abatwerekaga ibikorwa hano mu kanya, ngiye gukoresha urugero rw'abatwerekaga ibintu by'ubuhinzi, akarima k'igikoni. Hari umwe muri bo, sinibuka izina rye, babitubwiraga, ariko akakubwira ibyo yabanje kugera kuri kariya karima k'igikoni. Atangirira kuri escalier atareba imbere, iki escalier kirekire utareba urumuri imbere, kuko mu bwonko bwawe haba hari umwijima. Iyo uteye intambwe ukazamuka cya cy'escalier, utangira kubibona imbere. Hagoye intambwe ya mbere, murabyumvise? Intambwe ya mbere iravunanye. Ayo niyo mezi 3 mbabwiye. Ibi ngibi mwabikoze mu buryo bwa théorie hano, ariko mugiye kuyitera mu buryo bwa pratique. Aribyo uriya mudamu yababwiraga ati: "Nunguka bibiri, nsanga nimbifatamo itike ntacyo mba nungutse." Mwabyumvise? Ati: "Ngenda n'amaguru kugira ngo nsagure bibiri, mu gitondo nsagure ibindi bibiri, mu gitondo nsagure ibindi bibiri. None ubu ndi kumwe n'abantu, turatuma imodoka y'ibiribwa." Mwabyumvise? Buriya nimusunika arayituma wenyine. Wabyumvise? Nashaka gumira muri koperative ntacyo bintwaye, ariko azababwira ubutaha ati: "Jye mubona mpagaze aha, nta muntu wantinyuka ngo asuzugure." Yaza tugafatanya kubaka u Rwanda, ariko ntiyancurika ngo ancurure. Mfite abana banjye babiri, ndabirerera mu muco wa Kinyarwanda neza. Niko yavuze. Ubutaha nzamuzana ababwira aho abana bageze no mu burere bagezeho, bamwishimiye nk'umubyeyi, batitaye ku bibi yabanje, kuko ageze ku byiza cyane. Murabyumva? Namwe uri bwitware nka bariya, turagendana.